mbura ho mera nkabura n'impera y'ibyo mpimbi yo mpimbawe mpagaza ha ndebe intore zagaragiwe ndora ababyeyi bazishyigikiye ndetse n'abarezi bazifashije gushinjagira gitore ngo baserukanishe manone bikantera kanyamuneza kansu nikira mu nganzo ngahimbarwa maze ngahimba ngo nsobanure bidasobanye iby'iyi ndatwe ituma tutarutwa arapitera guteta benshi kuko ibatandukanya n'ibibazo byangirene byugarije isi none Nkashoza nshima leta y'uru Rwanda ishishikariza buri munsi urubyiruko rw'iyi minsi ngo rugane imyuga rwihugure itekereza birenze ikatuzanira ibikwiye igashiraho ikigo cy'intara gishyigikiwe na benshi ngo idukure mu bwigunge duhawe ubwenge n'ubumenyi ngiro uzaturwanaho nyuma yaha arapina yashibutse amashami menshi nguyishaka atazashoberwa no kudashobora kuyibona ishinga imizaho ikigali ishimukira gishari ngoma na ikomereza kitabi yerekeza karongi izamukira ni Musanze ndatse na Tumba ngo idutumbagize duhaha uburezi twifuza singa mbese iyo ndi guhimba ngo mpangare mvuge ibihuha imyuga myinshi irahari muri arapi rwose nawe nuzu uzayireba hari ukubaka no gukanika ubukerarugendo n'amahoteli hari amashanyarazi ndetse n'amashyamba hari ubuhinzi no kuhira ibyo bihingwa hari ikoranabuhanga ndetse rwose uzaza urebe n'amabuye y'agaciro muri arapi biraganje Nigiheza mu kwakira abayisanga barisanga niyo waba uri umwari ntuhezwa rwose ngo usubizwe inyuma kirazira nawe rwose uratambuka mu ruhando rw'amahanga ukinjira mu bahanga bazahindura isi dutuye arapu biraganje ifite intyoza mu by'ubwenge zitiganda mu kubutanga zitanga ubutaruhuka zikirinda kunamuka ngo ziduhereze ibidukwiye tutazashoberwa nyuma yaha barezi bacu turabakunda kuko muri ikirezi twe twambaye rwose niyo waba waraminuje mu yandi mashami asanzwe arapi rwose irakwakira ikaguhugura mu gihe gito ikakwigisha umwuga uzagutungana n'abawe ukirwana hejo hazaza ubibaye inshuro ya gatatu arapi iteranye imbaga nk'iyi igatangaza bidasubirwaho yahaye ubumenyi mwabwo ngo bahabwe impamyabumenyi zabo abarangije mbere yanyu aho bari bose ubu baraganje ababiyambaje ubu baratuje barindashyikirwa mu kwesa imihigo barakataje mu kazi kanoze ariko akabyara umusaruro nawe ukazavamo umusanzu usindagiza uru Rwanda ngo rusingire aho rwifuza arapi baraganje abikorera muri aha cyo nimwugurura amarembo maze murembuze uru rubyiruko rubasangize ku byo bahashe mu bindashyikirwa mu kwezi imihigo icyo leta isabwa uyu munsi ni ugukomeza guhata intambwe yo kudatereraniza intore zoroherezwa guhanga imirimo zoroherezwa kubona inguzanyo kugira ngo binjire mu ruhando rwo guhindura isi dutuye mwe mwagaragiwe none iyi nzira rwose yari igoye murakunda murayigenda ni muyambara ayo makamba mwara yakoreye niko njya numva babiririmba gusa muzarimba bihimbaje ni mugumya guhamya imihigo yo kuba indashyikirwa mu mihigo muzahahe muronke muzahirwe naho mugiye imigisha myinshi niyo mbasabiye yari uwo musanganywe buri munsi umusizi inganzo mushinzi Imana neza dire murakoze